rero ntumikira abari ariko wamenyera kavura kakiri kugwa oya amakuru mfite nuko gasa nkagaturujije ngabantu batamuka aya makuru urayafite aya bangwa ayo mavuta urayafite so turagarutse rero nkuko mubibona tugiye kugana ku bintu bijyanye n'ubwicanyi ukomeze gukorwa hirya no hino aho umuntu umunsi ku munsi turabyuka ugasanga umuntu ngo yishunde sanga umuntu yishunde ubwo byo byose abenshi twigeze kugana dusanga biri gukorwa hagati y'abantu babana harimo ibijyanye n'amakimbirane basanzwe bafitanye ariko ayo makimbirane iyo yari yose amakimbirane ageraho wivugana umuntu mubaye cyangwa se umuturanyi wawe cyangwa n'umuntu wawe wa kumuvandimwe yego hari ibintu uvuga ngo ari amakimbirane twabifashe dushyiraho iterimi ngo amakimbirane uvuga ngo uzarebe ngo niyo nkiwajije nkamo ngo ni iterimi ubwo nakwita kwikunda gukoreshwa n'abayobozi ngo urasanzwe afitanye amakimbirane aya makimbirane amakimbirane bagomba kumenyekana mu makimbirane harimo ibintu byinshi cyane harimo abapfa imitungo harimo abapfa harimo abapfa ubwo ni umuntu yavuga nk'abagabo cyangwa abagore ugasanga wenda umugore acinye umugabo we umugabo umwe ntabyihanganiye ubwo ngubwo urumva haba bashobora gupfa ubusinzi hagati y'umwe muri abo bashakanye hari abo twize kubona umwe faranga kwaye tubona bamwe umwe yicunde ngo kubera za katresa yego ugasanga ngo yamwimye ngo yanze kumugurira icupa ngo aramwivugana ugasanga ngo hari amafaranga yavuye ngo yakuye muri koperative ngo yanga kumuhaho ibintu nk'ibyo ngibyo ugasanga ni utuntu nk'utwo ngutwo bafashe bakubita hamwe babyita iki babyita amakimbirane ariko noneho biranagaragara yuko ntabwo ari abibana gusa bari kwicana umuntu usanga abandi bantu usanga yego tumaze gukora inkuru nyinshi dusanga ahantu umuntu umurambo w'umuntu yego utazi ahantu umurambo ya rimwe bakavuga ati uyu muntu ashobora kuba yatwawe n'amazi ariko rimwe n'igihe bica umuntu bakamuta mu mazi ari nayo nkuru tugiye kubanza turebe twakorewe na Yusufu ubona bagenda aho bafashe umwana bamuta mu ruzi bamaze kumwicara muta mu ruzi ibyo byose iyo umaze kubona ushobora kuba wagira ngo n'amazi yamutwaye nyamara ari abantu bamwishe bakagira gute bakamujugunya hanyuma iyo nkuru iragira iti n'umuryango witwa Havuga Imana Inosa utuye umudugudu w'Akabago w'Akagari ka Cyabayaga mu Murenge wa Nyagatare Akarere ka Nyagatare n'ubundi ushinja nyirakabari kitwa Rafiki kuba ariho umwana we witwa Iribanje Pierre imyaka 18 yiciwe ngo akicwa n'uwitwa Rukara na manager w'Akabari bamara kumwica bakamujugunya mu cyuzi cya Cyabayaga rikumva umwana w'imyaka 18 ubwo aho umuntu niba ufashe umwana w'umuntu ukamwica icyo cyo ushobora kuba wavuga ko ubugamije iki kugera kuki ayo makimbirane y'umuntu yayita iki umwana we abaje mahunga ya reka tubanze turebe inkuru tugaruke tureba n'izindi nkuru mbabwira yuko mushobora kuduha ibitekerezo byanyu munyuze kuri telefone 0786 686 5 iyo nimero ushobora no kohereza ubutumwa unyuze kuri WhatsApp dushobora kuba twabubona reka twukurikira inkuru tugaruke no tugana kuri iki kintu namwe mutubwire ibintu bizahagarara ryari ibintu nk'ibingibi hari abantu njya mbona avuga ati hari ibihano bikwiye gusubizwaho kugira ngo abantu babone ko ibintu biseriki nta mpamvu y'uko ngo wakwica umuntu ukaguma uriho hari abantu babivuga rwose ubundi hari abavuga ati igihano cy'urupfu n'urupfu wishe umuntu eyi puri eyi dani puri dani ijisho rihorerwa irindi iryinyo kurindi urupfu kurundi ibyo bintu rero byaba ari byo bituma umuntu avuga ati reka nica umuntu ngende mubite wendiye burundu nyikubite muri gereza ariko nawe atariho sinzi ikintu umuntu atekereza mbere yo kwica ubwo namwe muraza kuduha ibitekerezo byanyu reka tubanze twumve inkuru na Yusufu ubona bagenda turagaruka mu kanya inkuru yaba yabuze adufashe niba inkuru yabonetse niba itanabonetse atubwire dukomeze twivugire nayo ko tuyafite se wari ukiri kuvuga rero ibyiyo byo kwa Yusufu ubona bagenda Nyanza naho ngira ngo ku munsi wo kwa gatatu ubwo ni inkuru ijyanye n'ubundi n'ubwicanyi rwango natunguwe ndabaje no kugira ngo nimwe yakozwe kabiri cyangwa se yagarutsweho kabiri ariko nza gusanga ni ahantu hatandukanye Nyanza uyu mugabo we akurikiranyweho kwica umuturanyi we
uyu ngo yatandukanye nuwishe umugore we niba ngo ni inkuru ebyiri izabereye inyanza hamwe kandi zikorwa kimwe yaza kuba ari umuntu umwe wishe abantu babiri naye kugira ngo n'ubusiriyokira ariko ntago ari ubusiriyokira ahubwo n'ibyaha bibiri bibiri yego izi inkuru rero z'inyanza reka tuze kuzigarukaho mbere y'uko reka tubaze kwa ubona bagenda ndabona yabonetse tubone kuzagaruka kuri izi inkuru n'ubundi z'ubwicanyi ibitekerezo byo neze ukarenga 8-3-6-5-0-3 Urupfu rwa iribanjije pere imyaka 18 rwamenyekanye ku cyumweru hagana saa 2 za mu gitondo aho yasanzwe mu cyuzi cyacyabaga yapfuye bikekwa ko yishwe n'uwitwa Rukara ndetse na manager w'akabari kitwa Rafiki kwa gatandatu nyuma saa 6 ngo nibwo iribanjije yavuye mu rugo amaze kubumba amatafari yo kubakisha ajya mu isantere ngo agiye kuzana ipanoro yari yadodeshejeyo ngo agezeyo nibwo yahuraga na Rukara mujyana muri aka kabari biza kurangira ngo yiciwemo havuga imana se wa iribanjije ngo byageze ku cyumweru atazaho umwana wari bityo ngo mu gitondo cyo ku cyumweru nibwo yatangiye kumubaza bakuru be yaba se wa iribanjije na mukuru we ngo barifuza ubutabera ku rupfu rw'umwana Na wabo nubwo bwa ndakura nti nakura muri munawe ni Chelsea ni Pierre raho ngo yango ntago yaraye hano ni Pierre ntago yaraye hano ngo ubwo nendaga kumubwira ngo ajye kuragira noneho ngiye guhuza umuceri noneho undi mwana nawe asigare ku muceri yanitse ku wundi rwari guri hano noneho barambwira kuti ntago yashye ubwo nibwo nari twajyaga najyaga hepfo ku isambu kureba umuceri kwari guriyo nanone nga nibwo nyina yambwiraga ati noneho zamuka ujye kwanika guriya muceri turi bukoboze noneho tumara kuwukoboza ejo turajya guhurisha abahi ahuze mu gishanga ariya ubushoga ni nta kibazo igihe nyanitse ndi gutangira gusuka ku ihema ubwo bingoma baraje arambwira ati rero tavuga imari ati umwana wawe witwa iribanje ati Pierre ati bamwishe ati bamushyize mu kiyaga ngo ngwino ujya kureba ntiye ati mutambuka arambwiye ngo ngwino ujya kureba ati umwana wawe bamwishe ariko nsubiye gato inyuma Rukara zinduka kare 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 araza yakura muri mukuru we aramwakura ngo Manuel ati Pierre ati yageze aha ubwo nsubiye inyuma ho gato Manuel ubwo nari maje kubaza mukuru we Manuel ati se ko ntarara nawe ati nabibwirwa n'iki ndabwira nti Pierre ntawageze hano ati ntawageze hano ati ntawageze hano ati ntawageze hano ubwo noneho ubwo yari arimo ari kujijisha kubera ko yari azi ko bamushyize muri icyo kiyaga mbo umwana rero nubwo yahitaga agenda abwira muhungu wa kazungu ku cyapa ati ngwino ajye kukwereka aragenda atariko se aturiya muntu uri mu mazi ati ntabwo ari mubyara wawe abwira uwo muhungu wa kazungu ukora ku cyapa w'umukarasi ati se ni mubyara wanjye umwana arareba kubera ko uwo mwana yarigaga ntabwo yakundaga kujya he mu mujyi yari ageze mu wa gatanu umwana arareba baramuyobora kuko yagiraga ngo ni uwo Manuel yakuye mu gitondo niwe bishe noneho bigeze aho babona ko ari iribanje bishe kuko se Pierre ni upfuye ngwiye nuko ubwo rero imvururu iturukaho kuko urumva ko uwo mwana uriya Rukara yajyanye uwo mwene ntuza mwene kazungu kujya kwerekaho uwo mwana ari kubera ko yari azi gahunda bakoze kubera ko kuko iyo atabimenya ntabwo ari kujya kwerekana kumwereka ibyabaye kandi atahari waba utahari ukajya kwerekana ibitabaye urutoki ku rupfu rw'umwana ni nyirakabari kubera yuko habereye imirwano kandi nanone akaza kugaragara afite ishati iriho amaraso kandi n'umwana akaba n'abamushinze yuko yakubitiwe icyakorwa nuko dushobora kubona ubutabera ku buryo atari bya bindi by'abantu bakuru urwo muhorwa ngo urwo ejo bakaba baratashye ni ubutabera dushaka nta kintu Uyu ni umukobwa tutifuje kugaragaza yewe no gutangaza amazina ye uyu mukobwa ngo yahaye iribanje amazi yo kunywa hafi y'aka kabari nyuma ngo amerekeza kuri aka kabari ngo bagezeho binjizanya kwigendera iribanje we bamusiga hanze ngo kuko ari we bashakaga kwica ibintu avuga ko yiboneye n'amaso ye akimara kunywa amazi yaramubwiye ayo mazi nkweye n'ayanyuma na mbere ubundi se kugira ngo wene uwo muhungu waza kunywa amazi byari bigenze nyine bari biriwe mu nzoga bavuye muri bare aravuga uyu mukobwa ko ari mwiza araza aravuga uyu mukobwa witwa nshaka ko dukundana rero maze rero turamanukana
aravuga batwimanukira turamanuka tugeze kuri bare rero bamwinjiza mu nzu nge baravuga baravuga uyu se uyu mukobwa turamusiga hanze baravuga nyine turamusiga hanze wose ko hari ikintu tugiye kukubwira nawe turamubwira bamwinjirana mu nzu akigeramo bakajya basigana tumuce igitsina cyangwa tumwice tumucururine uwundi muntu zaravuga oya tumwe tumukure mu rurimi nibwo arapfa vuba maze njya kureba gitefu ku kagari ndamubura ndagaruka wita ko buhumana ngiye gusubirayo umudugudu agenda avuga itangazo umuntu arasubira mu muhanda baramwica nari ndi inyuma y'inoza y'inzu ndi ku idirishya ibyabaye byose narabibonye Hakizimana Emmanuel umukuru w'umudugudu wa Cyabayaga ntajya kureba ibivugwa n'uyu mukobwa wajyanye na nyakwigendera ibanje kimwe n'umwe mu baturage bakuye umurambo we mu cyuzi cya Cyabayaga bose bemeza ko yajugunywe mu cyuzi cya Cyabayaga yishwe urebye urupfu rw'uriya mwana bamwiciye muri kabari niyo makuru dufite ruri kuri unyiri kabari niyo wamenye amakuru yabyo kuko bamusanze yambaye n'umupira uriho amaraso kuko twe twabimenye saa mbiri za mu gitondo niho twabimenye umuntu aduhamagaye abana baraduhamagara bati umuntu ari kureremba mu mazi ndamanuka njye na gitifu tugezeyo dusanga ni umuntu tutazi kubera ko ari yapfuye ntitwari kumumenya ariko uko abantu bagenda bahiyongera bahise bamenya nyirawe abaragaragaye ni umupira we buteri yiyambariye abagenza cyane bo basanze hariho amaraso gucya n'ahandi mu gucya akiva mu mazi oya ndavuga uwo munyakabari nicyo cyanatumye banamukurikira narangije barasobanura ngo ngiye nakizaga muri kabari ngo yari ari gukiza abo bantu bari kurwana nyine naraje nyigera hano nsanga umurambo baratuga ngo tuguterure tushyire mu modoka dusanga baciye akagatoki agahera baca n'ururimi kakandi ngo ni isonga ni ukumuhotora n'aha ngaha yari bari bamenaguye iki ngiki cyose n'amaraso arimo kuva mu kanwa ubundi bisanzwe bimeze bite hano baricana hari n'igihe bishe umusaza yitwa Bumari duturanye gutya na hano baravuga ngo ni abantu bamuhohoteye Erade Hategekimana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Cyabayaga aha arasobanura uko yamenye urupfu rwa Iribanje Pierre ko tubizi ni amakuru twamenye tuyahawe ku murongo wa telefone n'umuturage w'umotari ukorera hano muri centre aduhamagara ku murongo wa telefone ni ahantu yari aciye ahasanga abantu bahirunze kubwo ikibazo cyari gihe bamaze kubona umurambo mu mazi baraduhamagara batubwira ko hari ahantu hari ikibazo tujyayo kuko dusanga umurambo urahari tumaze kubona duhamagara inzego z'umutekano harimo ribu mu kiganiro gito yagiranye na BTN TV ku murongo wa telefone bahorera Dominique umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB yiyemeje ibyaye amakuru anavuga ko abakekwaho kwicanya kugendera ibanje bose uko ari batanu ngo dosiye yabo izashyikirizwa ubushinjacyaha mu cyumweru gitaha uyu munsi abantu bafunze ni abantu batanu bakekwaho urupfu rwa Iribanje dosiye zabo zashyikirizwa ubushinjacyaha mu cyumweru gitaha mu ntangiriro z'ukwezi gutaha icyaha kiramutse kibahamye bigenda bite icyaha kiramutse kibahamye inkiko zivuga ko bamuhesha umuntu babigambiriye igihano bahabwa n'igihano cy'igifungo cya burundu nyakwigendera ibanje Pierre yari asanzwe ari umunyeshuri mu mwaka wa gatanu w'amashuri yisumbuye ku kigo cya GS Cyabayaga giherereye mu murenge wa Mimuri aho yigaga amateka ubumenyi bw'isi ndetse n'ubukungu Hege mu mvugo za benshi mu baturage batuye muri aka gace ngo si ubwa mbere hishwe umuntu akajugunywa muri iki cyuzi cya Cyabayaga ikintu abaturage basaba ko cyafatwa ingamba zihamye ngo kuko gikomeje cyafata indi ntera dore ko ngo hamaze kujugunywamo abagera kuri batanu kandi ngo bakaba bishwe n'abagizi ba nabi Yusuf w'ubona bagenda BTN mu karere ka Nyagatare kahengo ubona bagenda ngirango ni mubakoreye inkuru ibabaje y'umwana muto cyane wari ugifite ejo hazaza heza umuntu akabyara umwana akamukuza akamukushyira mu mashuri kugira ngo ku myaka 18 azamwamburwe n'undi muntu birangire gutyo ikibazo icyaha rero cy'ubwicanyi nkeka ko ari nacyo cyaha gikomeye magingo yakiriho nicyo cyaha gikomeye iyo byahanishwa igifungo cya nyuma kibaho harahakibaho igihano cy'urupfu mu gihe ushobora kuba wakora icyaha ukaba wahanishwa igihano nk'icyo ngicyo ariko hari n'ahandi igihano bagikuyeho bitewe n'ukubahiriza uburenganzira bwa muntu biba ngombwa yuko rero
bangonga ko hajya higihano cyaburundo ukibaza niba leta ivuga ati uburenganzira bw'ikiremwa muntu tuvanemo kwica umuntu none uwa wundi bari kugirira neza akaba ari udesita kwica mugenzi we mu gihe guverinoma ivuga iti twebwe kwica umuntu ntago biri muri gahunda zacu zina ngombwa ariko undi muntu akavuga ati karera singushaka aratuzingushaka ratifa umuntu nta muntu kuri ino se ahantu umuntu wese keretse wenda keretse se ni umwana ukivukana nti habura hantu aba yarahemukiwe aho naba yaraje mu buryo nawe atifuza atahisemo cyangwa cyane ko nta nuza yabihisemo arababa ikintu umuntu avuga nta muntu kuri no se utarahemukirwa yego buri muntu rero agiye yumva ko umuntu wese wamuhemukiye ashobora kumugira nabi nta hantu twaba turimo turagana ibi ngiye turavuga mu gihe nyanze umugabo nawe kwikenywe kwica umuturanyi we mutemye ni umugabo witwa mwumva neza bakunda kuhimba rubyogo mu murenge wa Ntyazo mu karere ka Nyanza watawe muri yombi n'urwego rw'ubugenza cyaribo akukenywe cyacyo kwica umuturanyi witwa Seneza François amutemye urumva icyo cyaha cyakozwe mu ijoro ryakeye hagana saa 5 mu mudugudu wa Gasharo mu kagari ka Katarara aho bombi bari batubwo n'ejo bundi umunyamabanga nshingwa bikorwa rwa gateganya umurenge wa Ntyazo mu ngwara reba Emmanuel yavuze ko mwumva neza yishe amuteye iwe mu rugo yaramuteye ati hari nka saa 5 z'ijoro none atera amabuye ku rugi no kumabati hejuru y'inzu ubwo Seneza yasohotse ari ibibaye undahita amwirukankaho aramutemagura aramwica mwumva neza akimara kwica umuturanyi wese agerageza guhunga ariko abaturage n'abayobozi ndetse n'inzego z'umutekano baramufata mu ngwara areba yavuze ko amakuru y'ibanze bamenya ari uko mwumva neza ahoraga avuga ko Seneza yamwiciye ihene ibaze ihene noneho ihene uyisimbuje umuntu uri kumva ibintu abantu batangira ari imikino hari n'ibindi abantu batangira umuntu kumva araho avuga ati nzamwica nzakwica ukagira ngo ni bimwe byo ukagira ngo ni brag ati abaturanyi batubwiye ko yahoraga avuga ko yamwiciye ihene ariko nta gihamya kibigaragaza kuko bo bavuga ko iyo hene yari irwaye urumva ko ihene yari irwaye umuvugizi wa RIB Bahorera Dominique yavuze ko mwumva neza amaze gutabwa muri yombi akaba agiye gukorerwa dosiye kugira ngo ashyizwe ubushinjacyaha cyakeko cyuko ubwicanyi bwagambiriwe ibi ngibi byo ni ibintu apfa kuba yafashwe direct n'izi prosedure zigomba gukurikira aratera amabuye arasohoka aramwirukansa baranamufata hanyuma nyakugenzi Seneza afite imyaka 42 y'amavuko yasize abana batanu numva neza ku kinyoro cy'icyo ubwicanyi afite imyaka 25 y'amavuko yabyaye abana babiri nyamanga shingwa ko rwagateganya mu murenge wa Ntyazo mu ngwara ya Manu yasabye abaturage kwirinda amakimbirane no kwishyira mu byaha abitsa ko afitanye ikibazo akwiye kwegera imiryango cyangwa ubuyobozi bukafasha gukemura amahoro ibi ngibi nibyo duhora tugarukaho nabo bahora nabo barabizi ko bahora bigarukaho ngo twari tukizi sinzi niba iriya discours itanga umusaruro ari ibyo rero ni abaturage baba batumva kuko iriya discours ihora itanga inshuro nyinshi cyane natwe hano duhora tubivuga ikindi kintu nabonye tukiri kuri uyu nguyu hari ibibazo abaturage bajyana mu buyobozi bavuga ni ngiye rwose ratifa yanyiciye ihene cyangwa se inka ze zaranyuye zaje kona mu murima wanjye bakabikerenza bakavuga bati mugende mwicare mu biganire ariko ngiye cyo kintu cyambabaje kinakomeye ihene y'umuntu irababaza karera uburyo barayibonye nuvuga ngo ikintu umuntu yabona ni uko kwihanganirana ubu ngubu bisigaye biri kugera ni hafi ya nabyo noneho rero iyo ubuyobozi budahagaze ngo bukomere muri cya kibazo bunabatandukanye babigira ibintu biri seriye ngo mwicare ngo tuzabahuza ngo muzaganira njye ntabwo zicyo ndi gutekereza uraryamye natengamaye inka zawe zirawe zimeze neza agahenekanye kajyaga kamamaho ngo nkakira mu karima k'igikoni ngo kapfuye wakica utakica ndakugirira ishyari yego iyo ni ihene bashobora kureba ubundi buryo babigenza ihene n'amafaranga ikindi niba umuntu nicyo kirego kirahari ushobora nawe kujya mu ruzi ukaba ati ibintu bimeze gutya ubuyobozi nabwo ikintu umuntu yabusaba guterana ibibazo kugeraho bigera kuri ino ntego ko ari igihe usanga umuntu yaratanze nk'ikirego ugasanga kimaze igihe cyangwa se umuntu yarishinganishije ugasanga ibintu nta kintu bigeze babikoramo umugabo rero kandi muri Nyanza kuko icyaha cyo kwica umugore wamutemye ijosi ni umugabo witwa Murindahabi Jean Pierre wo mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Nyanza uko icyaha cyo kwica umugore we amutemye ibyo byose turi kuvuga ni ibibaye muri iki cyumweru turimo aho yishyije polisi mu gitondo cyo kuwa mbere tariki ya 21 Nyakanga 2020 uwo mugabo imyaka 54 y'amavuko akekwa kwica umugore yivugirira berate imyaka 42 babanaga mu mudugudu wa Mubuga mu kagari ka Rwotsi babanaga mu buryo bwemewe n'amategeko bafitanye abana batandatu harakeka ko icyatumye umugabo yica umugore we ari uko ngo ku cyumweru amasaha y'igicamunsi musabye amafaranga yari yakuye mu itsinda yabagamo undi arayamwima noneho umugabo ahita arakara ava mu rugo ajya kunywa inzoga ahitwa Imuyira umve siyamwatse amafaranga umuntu nk'uyu wagumye uvuga ngo umugabo
nuko ararakara ngo wajya kunywa inzoga. Umwe bakurikiye makuru yavuze ko umugabo yatashye mu ijoro ryo ku 21 Nyakanga yasinze bigeze mu gicuko cunga abana n'umugabo amaze kuryama afata umurate umugore we ijosi aramwica. Aramwica yishakiye babyaranye bafitanye abana. Umubajije ikintu cyatumye abikora buriya arakibuka. Ndabizi yabanza Satani. Ni satani wa nshuti. Abantu benshi bakunze kuri ibintu bagahimbira Satani. Ndabizi yabanza. Tuzatungurwa no kubona kuri umunsi w'urubanza turi gushinjwa kubeshyera Satani. Mukumva ko Imana ishobora kuvugira kuko washyizemo Satani. Hari ibintu dukora karere ukavuga uti ni izina ry'Imana ibi nabigambiriye. Ibyo bintu rero njye bimeze nka bimwe by'abana kwicara ukavuga bati ni Satani wanshutse. Nka bimwe by'umwana bati ni runaka wanshutse. Ariko uriya mwana byibuze. Utuntu nk'utwo ngutu aba ari umwana ubibona ko ari umwana. Na conscience yiwe ntabwo ibiri. Umuntu w'umugabo aritora akavuga ngo ni Satani. Umuntu yarashatse. Barabyara abana bajya ku ishuri urumva aramubona ko ari kiremwa mu ufashe urugo rwawe rurimo abantu 8 abana 6 n'ababyeyi ugiye kurusigama abana 6 kuko nawe urabizi neza kuri gutegereje ari iki ari gereza uyu muntu rero urumva ko yahisa nijyana ngo wera asabye umugore amafaranga arayamwima ashobora kuba yarabitse inzika noneho mu gicuku yaje kubika inzika kugeza aho ujya no gushaka umuhoro ugatema umuntu ku ijosi ko ati ivumbuye ngo agende ntagaruke byo. So ikindi kibazo naje kubona muri no nkuru. Ngo amaze gukora imahano ngo ahise ahungira mu muryango we uri mu murenge wa Busasamana ararayo mu gitondo arazinduka yijyana kuri station ya polisi ya Busasamana kwirega. Umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Kibizi Senga Umuremyi Theoneste yavuze ko umuryango rusanzwe urangwa amakimbirane ariko bitare bikabije. Aha. Ati ntabwo amakimbirane bagenda gahera akabije ariko amakuru twamenye y'ibanze ni uko bapfuye amafaranga. Ukeko afungiye kuri station ya Ribu ya Busasamana mu karere ka Nyanza ategereje ko akorerwa dosiye ngo ashyikirizwe ubushinjacyaha. Nyakwigira yarashyinguwe. Ndi kubona ngiye kubwira ngo uyu muntu ashobora kuba hari ibindi byahigeze gukurikirana. Okay, reka numve ku murongo wa telefoni icyo nawe atubwira. BTN, hello? Hello? Yagiye. Nimero rero ni 07. Sinzane nasomye inkuru yuko nawe hari ibindi byahakurikiranyweho. Yigeze gushinjwa na gacaca arahunga aragenda ariko aza kugaruka abaturage baragume baramuhishira. Okay. Urumva baramushinje muri gacaca ko yagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi. Hanyuma ibyo bibaye aragenda aratoroka. Bonye gacaca itangiye kugira gute? Kugabana. Muvuga. Okay. Bivuze ko hari ibyo yikekaga kuba yaratorotse n'ubabize ko ari byakoze. Acunga gacaca irangiye. Ubwo bimaze gosha aragaruka. Hageze abaturage nabo ibyo bintu barabicicika baraguma baramuhishira. Urumva ko ibyo yakoze still urona ni ibintu biba bikimurimo. Uburyo uyu muntu yamwishe si niko n'ubundi byakorwaga. So ni inkuru rero ibabaje. Ninkuribabaje cyane. Ninkuribabaje ubwicanye kenshi tugunda kuzivuga tunikomereza. Ariko nanone ku rundi ruhande ukavuga uti kuyivuga nkagenda singira ikindi kintu mvuga nanone bigira gute bituma n'ubundi abo bantu bakubwira. Ubwicanye rero amaherezo yabo yaraza kuba ya. Nk'ubu ngubu muri Nyanza bafite ikibazo avuga ati umuntu uzanye ikibazo nimba bibaye kabiri bibaye ahantu habiri mu karere kamwe ubu n'umuyobozi nagiye kugira gute agiye kuvuga ati ibi bintu ndamenya mbisobanura gusa. Ariko ukibaza ni iki kintu gishobora gutuma umuntu umunsi ku wundi dusoma inkuru y'ubwicanyi abana abantu bakuru ababyeyi abakecuru umuntu akicekeje na nyirakuru byaranye cyangwa byarase. So ubwo rero ikintu umuntu yasaba kuko guhindura ibigano nk'ibi cyangwa amakuru nk'aya ngaya. Hello. Okay. Gabanya volume ya televiziyo yawe. Okay. Abantu bahamagara bagize neza bajya abanza bakagabanya volume ya televiziyo yabo kuko biratworohera nabo bakaborohera. Bituma tubumva bakatwumva bijagaraye. Icyo ndimo ndavuga ibihano hajya higihano hari ukuntu bajyaga banaburanishiriza abantu mu ruhame ngo barebe ko wenda bishobora kuba byahindura n'undi muntu wari ufite imyumvire nk'iyo ngiyo kugira ngo n'umuntu ahanwe abantu be barabireba. Ndetse n'icyo gihano abantu babizi twese tuba tubizi ko ari burundu ariko si iyo burundu umenya gutyo umuntu abantu bayiha agaciro ku buryo byibuze ushobora kuba ataho kujya njye gufungwa burundu reka uno muntu umwihanganire reka uno muntu umuhunge aho kugira ngo niba nanamubona nkumva kamerira zamutse bitewe nuko nteye nshatse kumwivugana. Yego. Ese ibyo bintu iyo ubitekereje uko kuntu warumeze usanga afazare ruko wajya muri gereza ubuzima bwawe bwose kurusha uko wabana n'umuntu mwamufite cyose. Bikajya bikubangamira. Allo BTN. Namutseneza. Yego. Wahageze. Eh.
ni hatari ni hatari ni hatari umuntu yicundi nkaho nta nta kindi kintu gishye nta zindi nkuri kizizi hari Yego kabisa iyo tukunda gusoma inkuru z'ahantu ukavuga ukumva ushatse gushimira Imana ko mu Rwanda atari ukomeza ariko nako ni hatagira igikorwa natwe niho tugana. Aho ngaho ariko tuhagira n'umunyamakuru Rwamagana. Bandimwe Yusufu ubona bagenda kabisa ubwo aho hantu banza ajya nahagera. Urakoze cyane. Ati umwana arafite ejo heza cyane ko ni wabo bavuga bati bari bishoboye ariko nyine birangiye nkuko bivuze ati umuntu umwana wakagira gucya akamugukiza uyu rero ati mwaramutse Latifa ati umusore Imana imwakire mu bayo suriza karera ndabakurikiye yitwa Bosco aherereye Rubavu. Urakoze cyane Rubavu. Ngira ngo sinzi niba hari ubundi butumwa ufite kuko n'amasaha tuba twahaye ino ngingo nayo abamaze kudufata kanitabe umuntu wa nyuma tugana ku musozo. BTN alo mwaramutse. Mwaramutse neza. Yego. Hari ahantu numvise avuga ngo yagiye gushaka umuyobozi ngo umuyobozi ngo anyuraho avuga ngo abantu nibajye mu nzu ngo utajya mu nzu baramwica sinzi niba abantu wahumvise. Ewana ni wambwanze ari bya bintu bibuka avuga ni handi umuntu ibintu biba ati iyo ngenza ntya wende ibintu byari kuba cyangwa nawe akaba yagirwa akavuga ati nimvuga ninjye bari buhereho cyane ko karashyizemo ibintu by'ubwoba wenda atari mvishaka ko biri burangire kuri iyi ya nibyo. Akoze cyane. Abantu bari kwibaza nyine ni ibibazo byinshi umuntu aba yibaza iyo umuntu avuga ati kuki ntavugije induru ati aniga kumwe ujya nka ikintu kikubaho ukavuga ati kuki nagiye hari ahantu iyo ntajyaye iyo ntajyaye iyo bimenye ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo ntawabura gusa byibuze kuba ahari ashobora kuba yatanga amakuru nacyo nicyo kintu wenda numvisemo cyiza ikintu cya mbere ababyeyi buriya muryango bakeneye kubona ubutabera nubwo hari igihe ubona kubona ubutabera ubutabera uriho n'ukumva ntibihagije ntabwo biribuze gusimbura umwana wanjye. Yego umuntu aragenda bafungwe burundu bajya hariya agahinda kuko wabuze umwana wawe ngo zagahorana. Ibyo rero ni ibibazo abantu bajya banishyira mu mwanya umuntu aramutse akwambuye umwana wawe mbere y'uko ujya kwica umuntu wishyire nko mu mwanya w'icyo kintu. So ikintu rero Imana yaturinze ni ukureba umutima w'umuntu ngo urebe yatekerezaga icyo wakoze biriya bintu kuba rero utabimenya niho babigore. Uyu ati rero mbona leta ikwiye gusubizayo igihano cy'urupfu bagiye bivuga ibintu nk'ibyo ngibyo gutyo kuko umuntu amaze kubona yuko ntabwo abantu bahora bicana uvuga ngo iryo kosa rirahoraho cyangwa se n'ibyihano birafatwa ariko ntabwo abantu babyigiraho nta muntu ushobora kubona misomo ikintu nk'icyo. Niyo mpamvu rero tugomeza kwibaza tuti twicaye tuvuga hano tuti ufashe umugore wawe uramwisha umusigiye umwana w'uruhinja ugiye kujya muri gereza umwana w'uruhinja araho ngaho ubuzima bwawe bwose. Ibyo bintu umuntu ntaricare ngo abitekereze avuga ati ariko ubu nishi n'umugore abana banjye basigara hehe abana banjye ko naba mbagize impfubyi kuko naho muri gereza nta nubwo ubukiri umuntu sinkeka ko umwana uzakura avuga ati mama cya papa yishe mama ari azigera ko baraya ngo yumve ko yagufata nk'umubyeyi we. Ibyo bintu byose umuntu yakwiye kujya abigereranya mbere yuko afata umwanzuro nk'ubu. Sinzi niba ari undi butumwa ufite dusoze hanyuma tugaruke n'andi makuru kuko amakuru yo turacyafite menshi cyane. Reka rero ducumbikire angahe insanganyamatsiko yacu ariko ikiganiro BTN Morning ya kirakomeza n'ubutumwa bwanyu turagumye tubwakire kuri 0736 83 85 0 eshatu.
Bamako, ngiki gisubizo kigendanye na graphic design, branding na printing. Bamako, nitwe tuza kwisonga mu gukora printing y'ibyapa by'ingeri zose ndetse n'ingano zose na bimwe bya karundura. Ibigo bya leta, ibyigenga, mwe mwese mukeneye ibigendanye na branding, nimutugane muri Bamako, tubereke itandukaniro n'abandi. Tubakorera impano zitandukanye, tubashyirira amafoto ku bikombe, twandika ku mabuye, dukora pull-up, stickers, banners ndetse n'ibindi byinshi. Twandika kandi ku myenda cyangwa se tukabashyiriraho logo. Muri Bamako tubaha serivisi nziza kandi ku gihe. Bamako muradusanga mu mujyi wa Kigali, munsi y'ahahoze ibiro by'umurenge wa Nyarugenge, ku muhanda werekeza Nyamirambo. Mwana duhamagara kandi kuri izi nimero. Silverwood Furniture, hii ni soko y'isuku. Umucyuka bumuca mu muryango wamenye Silverwood Furniture, ahagurirwa ibiryoheye ijisho biramba, bitanga umunezero kuba bitunze n'ababirebye. Nta cyiza nko gutaha hatatwe n'ibikoresho biguhesha agaciro kandi ku giciro kitakugoye, ugeze aho ukorera nawe akifuza kuhagaruka kenshi. Mbashimiye Silverwood Furniture, yo yagize iti nta mpamvu yo kujya imahanga, nimuhahire hafi intebe z'uruhuru noze. Amabara ajyanye n'amahitamo yawe, za zindi wicara mukavimvira hehe n'amavunane. Igurira y'ameza atagira ukwasa, table à manger za gisirimu, garde-robe, utubati, ibitanda na matora zabyo uryamaho amahoro agataha ku mutima, za cuisinier, imashini zimesa n'ibindi byinshi bya qualité ya mbere. Silverwood Furniture yivanira ku ruganda muri Turukiya. Ntimuhangayikire ubwishyu kandi uguze yoroherezwa kwishyura, byaba byinshi bakamutwa ndetse agafashwa kubyinstara. Garanti iyo ni munange kubw'ubuziranenge buzwi kuri ibi bikoresho. Silverwood Furniture ni ku Muhima, haruguru gato ya Alarms Shop. Wanahamagara ku 0784 33 33 43. Silverwood Furniture. Kanyamba sama dativa nashishikarizaga abanyarwanda n'abanyarwanda kazi gukaraba intoki twirinda icyorezo cya coronavirus. Nitwa Habimana Mignonne Mariette. Abansaba umunyarwanda wese waba ufite inkorora, umuriro n'ibindi bibazo by'ubuhumekero ko yahamagara kuri 114, hanyuma akagerageza kwirinda gufata imiti ataramenya ikibazo afite. Turi hano ku bwanyu, twifuza kubafasha, namwe mwifashe. Nitwa Kwishaka Denise, namuraga buri munyarwanda wese kwirinda icyorezo cya coronavirus. Mu gihe ugiye gukorora cyangwa kwitsamura, ugashyiraho ukuboko nta kwikorakora ku munwa cyangwa mu maso, ugomba mu rugo. Nitwa Ntavuki Viviane, turifuza ko abaturarwanda bose bakirinda coronavirus. Mu rwego rero rwo kwirinda coronavirus, turashishikariza abaturarwanda bose gukaraba intoki, guhana intera no kuguma mu rugo. Murakoze. Nitwa Nirita Didas. Corona cyangwa COVID-19 iriho, indwara iriho, ariko turiho kugira ngo tuyirwanye hamwe n'izindi ndwara. Abarwayi rero ntibarembere mu rugo, nibatugane, turahari ku bwabo. Murakoze. Ubu butumwa ni ubw'urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda, RNMU. Sawa, ngiye isabune yawe nziza yo koga, wowe wasobanukiwe n'ubwiza buzira ibirungo. Banyamahoteli, za moteli, amaroji ndetse namwe mwese mucumbikira abantu, niba mushaka kwigarurira imitima y'ababagana kugira ngo n'ejo bazagaruke, mu bwogero bwanyu ntihazaburemo Sawa. Banyeshuri namwe, iyo mukarabye isabune ya Sawa, ibintu byose biba Sawa Sawa. Murayisanga mu Rwanda hose, kandi umwihariko wayo nuko ariyo sabune yo gukaraba ihendutse kurusha izindi. Abifuza kurangura, mwahamagara kuri 0782 821 3044. Banyamusanze namwe banyarubavu,
nibisanzwe kuko ubu nibikiri ngombwa ko mutega mwerekeza za Kigali ndetse n'ahandi mu mahanga mugiye kugura ibikoresho bitandukanye bya electronic turi kumwe shop ni duka ribagezaho ibikoresho byiza cyane bigezweho bya electronic ibyo musanzwe muzi ndetse n'ibindi bigendanye n'ikoranabuhanga akarusho nuko iri duka rya turi kumwe shop ribafitiye gaze ku giciro cyiza mudashobora gusanga ahandi namwe kandi mushaka ifata buguzi rya televiziyo ni mugane turi kumwe shop kuko yabazirikanye turi kumwe shop muradusanga imusanze kuri Silver Hotel nahirubaku muradusanga hateganye na Equity Bank ubindi bisobanuro waduhamagara kuri 07/788/18/98 cyangwa 07/788/31/31 uri kumwe shop wa